ariko ngewe nyine iyo mvuze ko ndi umukristo mba nibuka nyine ko hari umuntu witwa Kristo nyine nizeye akankiza ibyaha byanjye. Yego. Mu by'ukuri mba nibutse uburyo ndi umunyabyaha, nkibuka umuntu witwa Kristo ko ari umukiranutsi 100%. Yego. Rero umuntu witwa Kristo koko yarankijije, ariyo mpamvu nitwa ko ndi umukristo. Ikindi mvuga, wavuze ngo nibwira abadukurikiye ubundi we ni kuri uwo murimo nyine yakoze muri ngewe nyine. Ubwo nari umunyabyaha, naratsinzwe n'urubanza, Kristo arankiza. Noneho yankijije ati. Nyuma nyine yo kumara igihe kirekire nyine nibwira ko nkijijwe, kandi mu by'ukuri nishwa umutima wanjye, naje kumva ubutumwa bwiza bwa Kristo, buvuga uburyo umurimo Kristo yakoze mu cyimbo cyanjye. Yego. Ubwo nari maze igihe kirekire nyine nshakisha icyankiza, nibwira ko kuba umwana mwiza, kubahiriza amategeko n'ibindi byose nyine nk'ibyo ko byabasha kunkiza, ariko nyuma ngahora numva mfite umwenda ngomba kwishura utarangira. Nyuma rero naje kumenya ko Kristo ari we wishyuye umwenda nasabwaga wose, nyuma yo kwishura ibyaha byanjye byose akabihanirwa, hanyuma akamukiranukira kwiwe, hanyuma nza kwizera umurimo Kristo yakoze, hanyuma mba umwana w'Imana. Imana ishimwe cyane ko ni ikintu gikomeye kwitwa umwana w'Imana. Ni n'ikintu nanone kiri too dangerous, gikomeye mu buryo buteye ubwoba kutitwa umwana w'Imana.